twese uko twari duteze amatwi twumiwe nta ufite icyo gukora uretse gutegereza iherezo ry'iyo nkuru. Imitima yacu yari ikonje, ariko umutima wa munyana wo wari uri kwibuka urukundo yahuye narwo mu myaka 50 yari ishize. Twasoje munyana ageze ku rugamba rwahuje abasore babiri, ariko muri bose nta n'umwe urwanira kumukorera icyiza. Gusa kuko munyana yari ari kutubwira inkuru nkange ruzirampuhwe, narafoye nibwira mu mutima wanjye nti ubwo nyine nta kundi yafashwe ku ngufu yemera kubiceceka no kubuzima burakomeza. Ibyo nibyo nibwiraga ngerageza kwimara amatsiko. Nuko munyana arakomeza ati urugamba ruragwira gusa urwari ruri kubera imbere yanjye rwo nari naruburiye inyito. Abasore babiri bari bahanganye bari kumva n'imbaraga, ariko icyo bari bahanganiye kwari ukuntwara ubuzima, ahubwo icyo batari kumvikana ari uburyo ubuzima bwanjye babugenza. Ku iherezo nari meze nk'amagi ateretse mu gatebo bari kubyinira hejuru. Uko byamera kose ayo magi abagomba kumeneka, ariko byibura hari n'uburyo igi warimena neza utari babaje. Nuko nanjye nari ntegereje kumenya uko ndameneka ngo ni gute. Abasore bakomeje kurwana buri umwe yita mugenzi w'ikigwari, ndetse bakanyuzamo bagatukana bati wambwa we, undi ati wambwa we, bakaguma muri ibyo ibipfunsi biri kuvuza ubuhuha. Sinatinyutse no kugerageza kwihambura kuko ntabonaga. Sinari kubasiga abasore bararwanya ahari ibyo ndo hahinduka umukungugu, bombi habura uwemera gutsindwa. Buri wese muri bahagararira inyungu ze, ndetse nuko bamaze kurwana umunaniro ari wose habuze gica, habura na mbuga wo kubakiza. Byabaye ibya byabindi byaho inzovu zirwaniye ibyatsi biharenganira. Numvaga uwo mugani simenye ibyo ari byo, nkumva ngo inzovu ni ikintu kinini cyane. Nuko ibyatsi bikaba ibyo tugendaho, nyibaza ukuntu babigereranya bikanyobera. Nkibwira nti ubwo abareba bafite uko baca imigani, reka mbibaharire. Nyuma y'umunaniro w'abasore basubukuye imirwano, nari ndi kumva nta ntege bagifite. Nifuje kumenya ibikomere biri ku mubiri wabo, ariko sinari kubibona. Gusa uko byari biri kose bari bari kurwana, bari barakomerekeranije cyane. Kanyandekwe n'abaryama barategereje bararambirwa, kuko nari narambiwe bigeraho ndasinzira. Kanyandekwe yatumye abandi basore babiri ngo baze barebe uko bagenzi babo bameze, niba hari n'icyabaye batabari. Abandi bari bari kurwana, nuko umusore wagombaga kunyica bayihagazeho atsinda mugenzi we. Nakanguwe n'imigeri yari ari kunkubita ntuje cyane, ndamubaza nti ese uri kumpora iki? Umusore nta gatege yari afite yarampagurukije n'ijwi ryacitse intege ryuzuye umunaniro ati icyo ngohora urakizi, ni uko wavutse utagomba kuvuka, ugateza ibyago ku butaka bwacu, rero ugomba gupfa. Namubajije niba we cyangwa njyewe twarahisemo kuvuka, ku buryo nazira ibyo ntazi. Ansubizanya uburakari bwinshi ambwira ko nta magambo ngomba kuvuga, ngomba gupfa nta kindi. Ndamwinginga ngo angeze aho imanza z'iwacu zibera, nicwe n'ababishinzwe. Ariko arangambwira ko agomba kuba intwari, nuko nawe akazashyingurwa ku musozi w'ibitangaza, akajya afasha abaryama bafite ibibazo. Yamfunze umunwa akura imbugita mu rukenyerero, imbugita yerekezaho umutima wanjye uterera. Mu gihe agiye kunsogota mugenzi we yananiwe kubyihanganira, amuturuka inyuma mutunguye amuca umutwe, ubundi amuhirikira ku ruhande. Ndasakuza nti wowe urinduje kuntabara. Umusore yarasetse ati ni gute natabara ikivume nkawe? Iryo jwi ryanteye ubwoba mu gihe uwo musore yari ari kuvuga ati sinakwemera kubwo bwiza ubujyana mu bazimu. Yabivugaga ndyamisha hasi, sinari kubasha kumurwanya kuko yandushaga ibintu byose harimo n'imbaraga. Mu gihe ntuje nawe yanyambuye imyenda abanza kwiruhutsa no kwiragiza ibisekuru, ambwira amagambo menshi meza ataka umubiri wanjye. Nuko akiri muri ayo natabawe n'intumwa za Kanyandekwe zari zije kureba icyabaye kugira ngo aba basore batinde. Uwo musore yarazibonye buri cyakora baratabaje,
ati nimuntabare nimuntabare cya kivume gifite imbaraga nyinshi kiratwishe kiratumaze. Izo ntumwe ebyiri nazo zaje zigengesereye ziteguye guhangana nanjye. Nuko zimaze kunyegera zisanga nambaye ubusa. Umusore yapfiriye impande zanjye, undi yuzuye ibikomere yakuye mu rugamba rwo guhanganira umubiri wanjye. Intumwa zombi zigwa mu kantu nanjye nti ndabinginze nimuntwikire. Ibyo ntabwo byari bibahangayikishije, ahubwo babajije mugenzi we uko byagenze. Ibisubizo yabahaye byanyigishije ko buri wese yavamo umuhanzi akabara inkuru. Umusore yagize ikiniga aratangara ati uyu mukobwa ni sekibi afite imbaraga z'abapfumu. Yadukubitishije inkuba n'imiyaga twikubita ku biti kugeza ubwo mugenzi wanjye apfiriye. Intumwa zaguye mu kantu zigira ubwoba. Intumwa imwe iti none se ko yandaritse ubusa bwe. Undi amutera ubwoba ati ngaho niba uri umugabo gira icyo wimarira urebe ibirakubaho. Bakiri muri ayo intumwa ziri kwibaza ubutumwa zirashyira akanyandekwe, nakomeje gutakamba n'ikiniga cyinshi nti nimuntwikire muntwikire ndabinginze. Uwo musore akabatera ubwoba agira ati nimwibeshya murapfa n'umurozi. Nari ndambiwe guhora nisobanura kandi ndi mukuri. Nahisemo kubihorera ngo bankoreshe icyo bashaka. Nuko intumwa yegeraga kanzu kanjye ifite ubwoba bwinshi, iraziranyambika barongera barampambira. Dutangira urugendo rwerekeza aho urubanza ruri bubere, ndetse n'umurambo ntibawusize kuko nawo wari uri ku gatwe kanjye. Wenda Bucura we yari kubasha kuvuga inkuru uko yagenze, nuko nkaba umwere. Ariko se niki cyari kunkiza ikinyoma cy'uwo musore wishe mugenzi we abeshya ko ari njye wamwishe? Nta n'umwe wari ushaka kumva ubusobanuro bwanjye. Nubwo nari ndi kurengana buruko nateraga intambwe ndi kuyihatiriza, nibazaga icyo nzira bikanyobera kandi abambonye bose bambwira ko ndi mwiza. Nibajije icyo kuba mwiza bivuze mu bantu, mbiburira igisubizo ndibwira nti wendi iyo mba ndi mubi ibi byose ntibyari kumbaho. Hari ubwo bikurenga urengana urupfu buri gahe uhumetse, nyamunsi kagucira amarenga. Ariko ntikurenga nikaguta mu buribwe ukumva ubuzima wabwiyambura, ukabura uburyo ariko ufite ubushake. Inzara, inyota, ubwoba, intimba n'agahinda nibyo byari biri mu mubiri wanjye. Buri kimwe gisimbura ikindi. Nari ndi kugana ku iherezo ry'amateka yanjye. Gusa bibisekuru ngo bintabare nari maze kubirambirwa, kuko nta jambo na rimwe ntavuze n'inginga guhora nyasubiramo ntacyo byamfashije. Byantwaye nk'itungo dutangira kwegera mu nsisiro. Abambonye bati niyicwe niyicwe niyicwe. Numvaga amajwi yabo nkumva nta n'umwe uncira kari urutega. Ndibwira mu mutima wanjye nti nibabwirwa ko nishe umusore w'umuryama ntibarampa umwanya wo kwisobanura, ahubwo baranyica nta n'umwe urandengera. Igihano cy'urupfu cyatangwaga gake wacu, ariko cyari igihano kibabaje cyane. Numvaga bakivuga kuko sinari nzi umuriro icyo ari cyo, uretse kumenya icyo ukora intambwe imwe ku yindi. Nisanze imbere y'inteko iyobowe na Kanyandekwe ndetse n'abasaza bakuru mu muryango wacu. Hari ku musaza mukuru cyane wayoboraga imihango yo ku musozi w'ibitangaza. Ntabwo yari yemerewe kugeraho amaraso amenekera, kuko bavugaga ko yahumana bityo bikangiza ibitambo abaryama batangaga, mu gihe ibibazo birenze ubushobozi bwabo. Umusore wuzuye ibikomere yerekeje aho inteko yicara yikoreye umurambo wa mugenzi we. Abari aho bose baguye mu kantu barumirwa, bibaza icyabaye kirabayobera. Nyamara amaso y'impumyi yo yari akizi, nubwo nta n'umwe wari kuyizera, ariko ukuri kwari gushyinguye mu mutima wanjye. Sinari kubasha kuvuga ngo nisobanure, kuko inzara n'inyota byari byamize ijwi ryanjye. Nkavugira mu mutima nti Kanyandekwe, Kanyandekwe,
ndahiriye ku mana ndetse no ku bisekuru byacu umuryama kazi ndi kurengana. Ijwi mu mutima wanjye ryari riri gusaza ritakamba cyane ngo ndengerwe, ariko nta n'umwe wari uri kuryumva uretse njyewe njyenyine. Nari ndi kurira amarira ya nyuma. Abasore nabo bari bari ku nzira ikora ngo banyambike igikanzu cy'umukara, ubundi mpabwe ibihano. Ibyaha byanjye byari bimaze kuba byinshi, nta kivugira nta kirengera. Buri gace k'umubiri kari gafite uburibwe, yewe n'umusatsi wari wizinze wigunze kubera intimba n'agahinda. Bamaze kunyambika iyo kanzu banzanye imbere y'imbaga y'abantu, nsanga inkuru yakwiriye bavuga ko nishe uwo musore. Bamwe bagize ubwoba bibaza imbaraga nk'iziyo nzikura, batangira kuvuga ko ndimo abazimu bo mu yindi miryango yahora igihanganye n'abaryama. Ubwo bavugaga ibyo njye nahise nibuka ntwari n'umwirongiwe, numva mfite ibyishimo by'uko ngiye kumusanga. Kanyandekwe n'abandi basaza bararakaye cyane, ubundi abavuzi bajya kwita kuri uwo musore, ubundi bajya kumushyiraho abaruhukiye ngo baze kumushyingura. Kanyandekwe yibajije icyo gukora mbere ari ukubanza gushyingura umusore we w'indwanyi no kubanza imihango yo kunyica. Kanyandekwe yateye intambwe aranyegera n'umujinya wuzuye agahinda, ati ngaho ongera umbwire abo baguha imbaraga bagukize umujinya w'abaryama, babwire baze bagukuraho ubundi duhangane. Ndashaka kubareba mbwira iki kirere cyongere kikumvire, kimanure inkuba n'umuyaga ubundi twese dushire. Kumusobanurira ibyabaye ntibyari gushoboka, ahubwo navuze icyifuzo cyanjye kuko nari ndi kubona nta kanya bari bumpereze ko kuvuga. Numvishe Kanyandekwe acecetse mvuga mu ijwi rito nti ndashonje, ndashaka ibiryo ndakwinginze. Kanyandekwe yarasetse aseka nkubita, abari aho bibaza ibibaye bati aroza umutware wacu none arasaze. Buri nseko ye yajyanaga n'igipfunsi cyo mu nda. Nuko ananiwe arambwira ati ngibyo ibiryo ukwiriye. Nakomeje kuvuga nti ndashonje ndashonje ndashonje. Nari mfite inzara nyinshi ku buryo kuyihanganira byari bitangiye kunanira. Kanyandekwe ntiyabyihereranye yabwiye abaryama ati iki kivume kirashaka ibiryo ngo kirashonje. Nta n'umwe wamvugiye barasakuje bati mumugaburire inkoni. Numvise ko bagiye kongera kunkubita. Nibuka inkoni zose mazemo iminsi, numva ubwoba buranyishe. Nashatse kwirwanaho ngo mpaguruke wenda niruke intege ntazo, bivanze no guhuma umukobwa wabizima niruka nsanga baje kunkubita. Abari aho bampaye inkwenene nuko nzi ngo ndi guhunga, ngwa mu nkoni ngira ngo n'imvura iri kunyagira. Barankubise icyari ikanzu y'umukara gihumura amaraso, gusa bansize aho banzirikiye ku giti babanza kujya guha agaciro umusore wabo wapfuye. Urupfu rwari ruri kundeba rukanseka, inzara nayo ikandya bigakomera. Inyota yari ngeze bubi, ariko rimwe nkategura ururimi rwanjye amaraso ari kumva mu mutwe akaba ari yambera amazi. Nuko nkaboneza umuhogo nkabona igihe kiri icumye, yewe n'amarira sinongeye kuyemerera ko agwa hasi, ahubwo nategaga ururimi nayo nkayasubiza mu nda. Kuri icyo gihe nari ntunzwe n'amarira ndetse n'amaraso yanjye. Nukuri inzara iraryana iyo binkundira muri ako kanya nari kwikuraho inyama, nkaba nirira wenda rukaza ntashonje. Kwiheba bimaze kuzura umutima wanjye, numvisha abana bato cyane baza banyegera. Nta jwi ryo kubahamagara nari mfite, ariko abana ni beza, ni abasekera mwanzi. Barishima bakababara ariko bakibagirwa. Nicyo cyiza cyabo, nubwo nari igicibwa ndi umwanzi wa bose, abana bo bari inshuti zanjye. Udukobwa twiza ntarinze amazina yatwo, twaje tunyegera kamwe gafite amazi kandi gafite ibyo kurya. Nanjye mfukamye numva amajwi meza cyane abana bagira bati
Fata amazi ureke kunywa amaraso. Abana bansomeje amazi nanjye ndagotomera. Nuko barangije bampa ibyo kurya nubwo byari ibijumba biri kuniga, nagombaga kumira. Abana barandishije nuko maze kurya numva ntoya gatege. Ntimurakoze mwabana mwe. Nuko umwana arambaza ati se uri umuryama. Nemeye nkoresheje umutwe ndakomeza ndi umuryama ariko w'ikivume. Undi ati mana ati kivume ni iki? Sinari nzi ubusobanuro namuha. Narirengagije nuko ndababwira nti ese muri kubona nsa gute? Umwana ahita avuga ati kanzu yawe isa umutuku. Nibwiye ko naberewe naho ubundi ari amaraso yamize ibara ry'umukara. Ndamwenyura mbwira abana nti nimubona mpfuye muzabwire Bucura ko namukundaga cyane. Umwana umwe wandemye agatima agira ati ntabwo urapfa kubera kuri umuryama ntabwo wapfa. Izo nizo nkuri wacu batuganiriraga baducira ukuntu turi ibihangange bitava kwizima ndetse bidapfa gupfa. Nikije umutima mbwira uwo mwana ati ese ujye ujya gusenga Imana n'ibisekuru bikakumva? Umwana aransubiza ati yego. Mugenzi nawe ati yego. Ndababwira nti ngiye kugira icyo mbabwira. Bancira mu ijambo rimwe bagira bati none se ku musozi w'ibitangaza ntitwahasengeye Imana n'ibisekuru byacu bikatwumva? Nawe twagusengera bikemera. Naramwenyuye kuko abana b'iwacu bari beza cyane. Narateruye ndababwira nti ngaho nimunsengera ubundi nipfire. Umwana umwe ahita avuga ati nakubwiye kutarapfa ibyo ntago twabisengera. Umwana yarongeye aragenda nzanira andi mazi. Nuko baransomye ubundi bansezeraho barigendera. Nubwo nari nigunze ariko nari impaze. Kuri icyo giti bisiga byari bindi hejuru bimbonamo inyama. Inyoni ziririmbira indirimbo z'agahinda. Nibwo natangiye kwibaza uko umunsi nijoro biba bisa. Ntekereza ukwezi kumurika nijoro nibaza impamvu uko kwezi kutaje mu maso yanjye kandi bahora hahora umwijima. Najyaga numva ko haba n'inyenyeri ngo zimene umwijima ubundi ijoro rikabona. Nkumva nafata inyenyeri imwe nkayishyira mu maso yanjye nanjye nkabona bwarimwe. Ibyifuzo ni byiza kuko bicuma igihe nabyo ni nk'inzozi. Nkiri gukina n'ibitekerezo byanjye nibwo natekereje kuri Bucura bwacu. Ntangira kwibaza niba koko icyo gitangaza cyabaye cyangwa byari ibinyoma kuko nta kintu na kimwe nari ndi kumva yavuze cyo kundengera. Amatsiko yabaye amatsiko nubwo ntacyo kubikoraho nari mfite. Napfuye kwibaza impamvu nta kintu yavuze byibura we. Wenda nicwe n'ibindi ariko ntaziza amaraso y'umuvandimwe. Kandi muri abo bose sinigeze numva mu ijwi rya mama cyangwa nikuze. Umutima wanjye wari uri gutera ubaza icyabaye ndetse n'impamvu Bucura nabo yantererana. Hashize agahe gato mbitekerezaho nabifatiye umwanzuro. Nibwira ko n'ubundi nawe bamuhinduye akajya ku ruhande rwabo. Nuko umutima wanjye nkuhereza umwanzuro gutyo ubundi ndabireka biragenda. Buriya ubuzima buhabwa agaciro n'abari kubusiga naho ababufite babwuzuranye baba babana ntacyo bavuze. Gusa iyo ugezeho amahitamo ufite aba ari urupfu gusa. Nibwo usaba no kubaho ariko ukabaho nabi byibura ugahumeka gusa. Ndi kuri icyo giti nibwo nibajije ibisazi byari byamfashe. Ubwo nari ndi gusenga ngo urupfu ruze runtwari. Gusa namenye ko umushonji adatekereza. Iyaba Imana yaraturinze inzara sinzi ko twari no guhemuka cyangwa se tugahemukirwa. Nari ntegereje urupfu nibuka ko narose ubukwe. None urupfu runtwaye ubukwe bwanjye butabaye. Nta kigihe nari ndi mu nzozi nari ndi kumva biri kuba ari ibyanyabyo. Byibura nishimiye ko ubukwe bumera burya no mu kibi hari icyiza. Kure cyane mu mutima wuzuye umwijima haba hari urumuri. Nubwo butarubona imihango yo kwera no kwirabura yarakomeje. Abana nabo bakomeza imikino yabo.
bamwe bakantinya abandi bakankiniraho. Ku myaka yanjye 23 nta kibi nari narabonye, ariko ikibi kiruta ibindi ni ukubura uwo wakunze mu gihe uzi ko nawe yagukundaga, kuko urukundo nicyo kintu kigoye kubona mu bantu. Rero iyo ubonye kugukunda, ubuzima bwawe buba buhiriwe. Kubura umuntu nk'uwo kugira ngo uzongere umubone bisaba kuba warahiriwe. Mu gihe njyewe nari ikivume, urukundo rwanjye rwari rwaragiye kure cyane. Ubuzima buraryana ariko bukanaryoha. Nubwo rimwe na rimwe uba wumva wabwikuramo, njye nasanze ari ukubitega iminsi, kuko ejo haza n'ibyaho byaba byiza cyangwa bibi. Ikiremwa muntu tubereye kugerageza ubundi tukakira igeno tutazi uri tugenera. Igihe kimwe umutima uba ufite uburibwe, mu kindi gihe ukaba urimo byishimo, byombi iyo bisimburanye kimwe kibe kiri kwibagirana. Niyo mpamvu bihinduka ubuzima. Abafite amaso murabibona, mu gihe njyewe nabyumvaga gusa. Imihango yararangiye, abaryama bagaruka aho bacira imanza. Bose bari barakaye, nta n'umwe wari ufite umutima wishimye. Nanjye nari nifatanije nabo nubwo batari kubyemera. Urubanza rwari rwarangiye ntari nisobanura, ariko ibimenyetso byose byarampamaga, ndetse n'abatangabuhamya nabo bari bahari ngo babinshinje. Nari umwere mu maso y'abatabona no mu matwi y'abatumva. Abafite ubuzima bucagase nibo bita kuri buri kintu kimwe. Baba batinya ko bakora ikosa bakaryitirirwa. Naho mwe bazima muba muzi ko muri mukuri, ku buryo mutita no kubyingenzi, ahubwo mukishyira hejuru. Ubwenge bukabashuka, ubundi mugakora amakosa. Amakosa yamara kugwira mukayatwikiraho ayandi ngo mutazavumburwa. Ubuzima bukaba ubwo nuko mukigendera. Abaryama bateraniye aho kanyandekwaza yabaye avuye gushyingura indwanyi. Aha noneho nari mfite agatege by'ibura nari kuvuga, nubwo batabyemera ariko kuri bakaba bakuzi. Kanyandekwa yegereye imbere afata ijambo n'agahinda kenshi aratangira ati, ku musore wabanye natwe mu bihe byose byo kurinda ubutaka bwacu, uyu watuvuye muri intwari kuko warwaniye ukuri no kurinda umurage w'ibisekuru byacu. Iryo jambo ryari ukuri kuko yandinze gufatwa ku ngufu. Kanyandekwe yarakomeje ati, uruhukire mu mahoro ahuri, umenye ko tugiye kuguhorera. Twereke uyu mugambanyi w'umugome ko nta mbaraga zaruti z'abaryama. Ahoho yarabeshye kuko umutima wambwiraga ko ntacyo nakoze. Nubwo nari nzi ukuri ndi njyenyine mu mbaga y'abaryama yari iteraniye aho. Kanyandekwe nta rindi jambo yarengejeho. Yasabye abasore gutunganya ibiti, ubundi bagategura umuriro, nkahabwa igihano bari bankatiye ngo barengere roho y'umusore wabo. Amashoka yaracicikanye mu kanya nk'ako guhumbya. Inkwi zari zibonetse, nanjye nari ntegereje umwanya wanjye ngo mvuge akandi ku mutima. Nuko ntwikwe, izo nkwi barazinkikije, numva ubwoba mbiri icyuya ari nta zuba. Uko bisanzwe mbere y'uko icyo gihano gitangwa, umusaza umwe yarazaga agasoma amazina y'abaherutse guhabwa icyo gihano. Ayo mazina yari make kuko nta cyatangwaga inshuro nkeya cyane. Hari hashize imyaka 40 nta muntu uhabwa icyo gihano. Umusaza yamaze gusoma ayo mazina, nuko ambaza ikibazo cyabazwaga abantu bose bakikijwe n'izo nkwi. Yagize ati, ese uremera icyaha urimo kuzira? Iki kibazo bakibazaga abaryama kugira ngo biyemerere bo ubwabo. Nuko ibisekuru bireke gucira abasigaye urubanza ko bamennye amaraso y'inzira karengane. Nubwo manari umunyantege nkeya, sinakwemera icyaha ntakoze, ahubwo nashobora nkaceceka simvuge. Bose bari bazi ko ngiye kwemera icyaha, ariko narabihakanye mu ijambo rimwe gusa nti, ndarengana. Bose baguye mu kantu kuko bari bazi ko ntashobora no kuvuga. Hariko abana bari bandwanyaho nari mfite akuka ko kuvuga ukuri. Kanyandekwe yararakaye, abaryama banshinja icyaha cyo kubeshya. Ariko kuko kurangiza ubuzima bw'umuntu bisaba abasaza baba bararamye ngo bace urubanza rutabera, nuko bazana abatangabuhamya.
Sinatinze nasabye ko bazana na Bucura ngo nawaze mutakambire andenze icyo gikombe. Nawe bamuzanye mu batanga buhamya. Ibyaha byari bibiri kwica umusore w'umuryama ndetse no guca akaboko ka murumuna wanjye. Nibaza ukuntu impumyi nkanjye yakwishoboza ibyo bintu bikanyobera. Ariko abatanga buhamya bo bari kubyemeza. Mbere yuko Kanyandekwe atangira guca urubanza nakiriye inkuru y'incamugongo ko Bucura nta kintu na kimwe aramfasha, icyizere kiba kirayoyotse.